Ngwino wihera amakuru nkuye kurugamba aho bivugwa ko umutwe wa 23 umariye kwicumu abazalendo bazindutse bayirasaho muri kino gitondo hano ikicanga. Amakuru tangazwa na FARDC Imwa umuvugizi wa 23 agaragaza ko leta ya FARDC ndetse ibinyuje umutwe wa FDLR ndetse n'abazalendo babyutse bagaye ibitero ku mutwe wa 23 kugeza ubu ngubu 23 nayo ikaba yabasubije ndetse hakaba hamaze gupfa abagera kuri 12 babazalendo ndetse abandi bane bakaba bakomeretse ndetse imirwano ikaba igikomeje aho 23 ivuga ko yakomeje kubasubiza inyuma nubwo bari bazabandutse kuyaka mu buryo butunguranye ariko 23 bageje ibishoboka byose igenda ibasubiza inyuma niyo mpamvu rero natwe tukuzaniye aya makuru agira atya. Nongeye kubaha ikaze mu mwese mudahwema gukurikirana n'amakuru ndetse n'ibiganiro bya Razo TV Show. Iyi ni umwanya w'amakuru avugwa hano mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba by'umwihariko muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, aho ibintu bikomeje kugenda bigaragara ko muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo ibintu birushaho kugenda biba bibi cyane ugereranyije n'uko byahoze hagati y'ingabo za FARDC cyangwa se igisirikare cya Leta ya Congo gifatanyije n'ihuriro ry'imitwe yitwaje intwaro gihuje hamwe harimo wazalendo ndetse n'interahamwe zatutse mu rwego rwa jenoside za FDLR, aho bikomeje kurwanya uruhendo cyangwa se bikarwana umuhenerezo ko iyo 23 iki no gihugu cya Republika ya Demokarasi ya Kongo gikomeje gushinga uwe mu gihugu cyo ndetse ibindi birimo bibagenda bivugwa nuko hano kicanga cyangwa se mu gace ka kicanga muri territoire ya Masisi intambara ikomeje kugenda urushaho kuba mbi cyane hagati y'umutwe wa 23 n'inyeshyamba cyangwa se n'abazalendo bafatanyije na FARDC na FDLR yasize ikoze jenoside mu gihugu cy'u Rwanda. Ibi ngibi rero byatangajwe na M23 binyuze ku muvugizi wayo Bertrand Bisimwa, aho yagize uti muri Republika ya Demokarasi ya Kongo hano mu gace ka kicanga intambara imeze nabi aho masaha mu gitondo twaje guterwa cyangwa se twaje kugabwaho ibitero n'abazalendo bafatanyije n'ingabo za Kongo zikatugaba ibitero mu birindiro byacu meze natwe tukirwanaho. Ukira kwiyacyo nuko hano muri Republika ya Demokarasi ya Kongo ibintu byagiye kuje bigende bihindura isura aho umutwe wa 23 wongeye kugarukira ku rugamba urwanya igisirikare cya Kongo dore ko bitigeze bigenda neza na gato hagati mbere yuko ingabo za Kongo zagiye zigaragaza ko leta FARDC cyangwa se FARDC yagiye igaragaza ko igisirikare cy'u Rwanda kigenda gishyikirisha se gitira inkunga umutwe wa 23 nyamara umutwe wa 23 ukagenda ugaragaza ko ari abakongomani bakomoka muri Republika ya Demokarasi ya Kongo by'umwihariko mu gice cy'Uburasirazuba bambuwe ubumuntu cyangwa se bambuwe ubwenegihugu bwabo ahubwo bagashingirwa cyangwa se bakirukanirwa bashaka kugirwa abanyarwanda nyamara bakarushwa agaciro n'umutwe wa FDLR wasize ukoze jenoside mu Rwanda aho ari abatoni ari nabo bafasha leta ya Congo kurwanya igisirikare cyangwa se ingabo za 23 zitavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Kino gitondo rero nubwo tumenya amakuru hano hasaga isaha yine aho Bertrand Bisimwa agaragaje ko leta ya Congo muri icyo gitondo yabyutse ibagabaho ibitero. Ese ni ibiki byaba byagenze bite? Ndarinda kubwira n'uburyo ingabo za SADC ubu ngubu zimaze gusinya cyangwa se zimaze kwerekana neza ko zisashyigeze Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Nyamara ibitangazamakuru bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bikomeje kugenda bigaragaza ko ingabo za EAC zigiye kuza, ibi nabyo ngo ni ibinyoma byambaye ibindi, aho ingabo z'Abarundi ubu ngubu tuvugana nazo zikomeje kwicwa bigiye kure ziraswa n'ingabo za 23, aho intambara ikomeje kugenda igaragara cyangwa se igaragaza nk'aho irimo iragenda ushaho gufata indi sura mbi cyane ngo mu ntambara zose zashobora kuba zarabaye mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba nk'ingishobora kuba mbi cyane ugereranyije n'ibikoresho ko iragenda bikoreshwamo ndetse n'ibihugu by'amahanga bigenda bigaragaramo ugereranyije n'uko byari byaragenze mbere. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni kimwe mu bihugu byo mu karere bikomeje kugenda bigaragaramo amakimbirane nyuma y'u Rwanda aho mu Rwanda muri 1994 habaye jenoside yakorewe Abatutsi, nyamara iyo jenoside yateguwe cyangwa se ishyirwa mu bikorwa na bamwe mu bayobozi ba FDLR. Iyi ngiyi iragenda irushaho kwica Abatutsi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, maze nyuma y'uko inkotanyi cyangwa se ingabo za FPR inkotanyi zaje zigafata ubutegetsi bw'u Rwanda zibinyujije mu guhagarika jenoside. Ibi ngibi byaje gutuma abari bayoboye u Rwanda bahungiye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ari naho bahise bagenda baremayo umutwe wa FDLR. Uyu FDLR rero ikaba yaratangiye kwica n'ubundi abaturage b'ubwoko bw'Abatutsi babaga muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, bikaza gutuma ingabo z'u Rwanda cyangwa se inkotanyi zari zimaze gufata igihugu zikaza kuba RDF zose zifata umugambi wo kwambuka zikajya gutabara Abatutsi bo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibi ngibi byaje gutuma mu cyo gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo umunwa w'imbunda uhita ubyuka ndetse byaje no gutuma cyangwa se biza gusiga uwari mu Mobutu Sese kuri perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bimukuye ku butegetsi cyangwa se yishwe azize gushyigikira cyangwa se nubwo abantu benshi batabyemera ko yabeshwe n'igisirikare cy'u Rwanda. Nakwibutsa ko hano mu Rwanda byaje kugaragara ko igihugu cy'u Rwanda kimwe mu bihugu mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba bifite imbaraga cyangwa se ubushobozi bwo kuba yakirwanaho mu buryo ubwo ari bwo bwose, dore ko igihugu cy'u Rwanda kigenda kigaragaza ko gifite imbaraga impande zose ndetse kigenda kinagaragaza ko ahantu hose kishoboye. Nakubwira ko ikindi cyo cyane kivugwa mu kino gitondo ari uko nyuma y'uko ingabo za SADC zohereje abagera kuri 30 cyangwa se abasirikare batutse mu bihugu bitandukanye 30 bikabohereza hano mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba nyuma y'uko igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gushakisha
amakuru cyangwa se gukora iperereza ku bijyanye n'imirwanire cyangwa se n'intambara irimo irahuza umutwe w'igisirikare cya FDR cya FARDC yifatanyije na FDR ndetse n'abazalendo n'ingabo z'abarusiya n'abacancu b'abarusiya ba Wagner barimo barwanya umutwe w'M23 byaje kugenda bigaragaza ko kino gisirikare cyangwa se cyo gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kishobora kuba ari cyo gihugu gitegura bimeze nka genocide ku baturage b'ubwoko bw'abatutsi hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ari nabyo byaje gutuma M23 yubura intwaro cyangwa se itangira kurwanya bene wabo ndetse nabo babwaho birwanaho ubwo barimo bagenda barwanya ubwicumi bukorerwa abatutsi ndetse n'abanyamurenge muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibingibyo kubije kugenda bishamwe kugenda bisota isura mbi dore ko ingabo za CDK ibyo ngibyo zamaze kubikora rituhuza maze zigeze zibona ko hari icyo umugambi urimo urategurwa hagati ya Kisekedi ndetse na Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye wo gurimbura abatutsi cyangwa se abo mu bwoko bw'abatutsi cyangwa abandi bose bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda baba muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ikindi kintu kimwe kujya kigaragara muri Kongo ni uko ngo u Burundi burimo urugendo rutakaza ingabo nyinshi cyane nyuma yaho bukomeje kwemerera cyangwa se guha ubusada ufatika igisirikare cya Kongo nyamara buno Burundi igisirikare cy'u Burundi cyemerewe ko bugishaka kuzahabwa ibya mirenge cyangwa se ibyinshi cyane nyuma yo gutsindira intambara nyamara ngo ntago nabyo ariko biri ndetse nakubwira neza ko aba Wagner cyangwa se ingabo za Wagner zikomeje nazo kugenda zigaragaza ko zitarimo zirumvikana cyangwa se zirimo zizagenda zikorana neza n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ahubwo ngo batahari ibyo batari kumvikana aho ngo bijyanye n'amafaranga leta ya Kongo cyangwa se igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo binjije muri FARDC yacyo byanyuje byemereye cyangwa se byemereye bano ba Wagner ko kizabafasha cyangwa kizabemerera ko hari ibyo bazageraho babinyujije mu mafaranga ariko ngo ntago byakunze ahubwo ikintu cyagaragaye nuko muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aba Wagner nabo bakomeje kwigomeka cyangwa se bakomeje kugenda barakarira FARDC ndetse n'ejo ubundi ubwo M23 yabarasagaho kicanga kinyandonyi ntago ibintu byagaragaje ko leta ya Kongo aba Wagner bari bageze ko leta ya Kongo ibarasheho nyamara baje gusanga FARDC ari M23 yabarashe maze nabo batangira guhitabirira mu baturage b'abatutsi batangira kubica ndetse no kubakubita babazaho M23 iba ndetse banababaza aba batanze makuru yaho bano ba Wagner babaherereye kugira ngo M23 ibarase icyo cyekenzanye rero icyo cyekenzanye hanga hano ubwo amakuru agenda avuga hano muri kano karere aho bigaragara ko mu kino gitondo kicanga nkuko twatangajwe n'umuvugizi wa M23 Bertrand Bisimwa ko hano muri Kicanga intambara imeze nabi hagati y'umutwe wa 23 ndetse n'ingabo za leta gusa twese tujya amatwi kumubaza uko byatangiye cyangwa se babatangije intambara nibwo yatubwiye ko intambara yatangiye bikomotse ku bushotoranyi bwaje guterwa n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku ruhande rw'abazalendo cyangwa se itsinda ry'abakunda igihugu cyangwa abiyita abapatriote baje kuvamo abazalendo. Iyi wazalendo rero ikaba yari yatangije imirwano kuri M23 aho yayirasheho urufaya rw'amasasu maze M23 yo kwihirwanaho mu bikimara kugenda gutyo bigahita biba ngombwa ko ingabo za leta zifatanyije na Wagner ndetse na FDLR bahita no batangira kwataka Kicanga bakayirasa dore ko yarashize ibyumweru bigera kuri bibiri hano Kicanga nta sasu rihavugira aho imirwano yarererekeje se imirwano yaberaga ikibumba aho leta ikomeje kugaragaza ko hamaze gufatwa n'igisirikare cy'u Rwanda nyamara u Rwanda akaba rukomeje kugenda rubihakana ruvuga ko rudakorera ikibumba ndetse nta n'ingabo zarwo ruzi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nyamara leta ya Kongo ikomeza kubigaragaza ko byanga bikunde leta y'u Rwanda ndetse n'iya Uganda bikomeza bigenda bishora amafaranga menshi cyane ku gisirikare cya Repubulika ku gisirikare cya M23 kirimo kiragenda kirushaho kurusha imbaraga igisirikare cya Kongo cyangwa se ingabo za FARDC nabo bafatanyije ku rugamba harimo FDLR wazalendo ndetse n'aba Wagner nyamara cyo gitondo noneho nibwo intambara yari yatangiye Kicanga yari imaze iminsi irimo umutuzo ugaragara aho rero M23 igaragaza ko intambara buryo yatangiye bashotowe cyangwa se barashwe n'ingabo za FARDC nabo bakirwanaho bakayisubiza maze imirwano igatera aho ngaho kugeza kano kanya harimo haramishwa ibisasu biremereye cyane ku gisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse habishwe n'ibisasu kuri M23 ibi byose birimo bigenda birushaho kugaragaza ko leta ya Kongo cyangwa se igisirikare cya Kongo kimaze kujya gicika intege ugereranyije n'uko byahoze ubungubu rero M23 ikaba irimo igenda irushaho kubasubiza inyuma mu buryo umwe cyangwa ubundi mu kwezi mukurikirane ibiganiro n'amakuru rero za TV show natwe dukomeza kugenda tubagezaho ayandi gatanu ku kandi ca Astra Vista.